none nanga afite wo kuguhereza ndeke nganje hereza umukecuru wanje asabamera umugisha ndashima n'abatashye ubukwe badutahiye ubukwe mu by'ukuri ntabwo nari nzi ko abantu baboneka ariko ndashima ko ibidara byose bifite abantu asabamera umugisha imana ishimwe amazina ni Agaba Steven mu kazi ni mushiki wanjye mwibare kudutahira ubukwe abantu baturutse impande zitandukanye ndabashimye mwese ababyeyi batubyara baramu bacu mwibare cyane n'inshuti z'umuryango nge ndabashima ku byiza mwadukoreye mukazi wibare kudusita ku birori nk'ibi ngibi mukazi ni inshuti yanjye ibyanjye na mukazi ni birebire kandi byose ni byiza mukazi nguhaye inka yishigija kamuhabwa azaza yikwakirire nta bindi nagukorera ugire urugo rwiza imana ibubakire imana ishimwe amazina ndi Vega ndowazamani urugo nanjye ndaruvukamo mukazi ni uwamarume nduwa nyirasenge mukazi nkushimiyeho imana yibare ku bw'uyu munsi wibare kuba umukobwa ugahagarara mu nshingano zawe neza abantu bakaba bazivugaho uyu munsi bazigushimira imana iguhe umugisha wibare kugira izina rimwe nugira izina ngo bagire n'irindi ryo bagushyiraho nkushimiye ku mana genda ugire urushako rwiza uwo muryango ugiyemo udushidukisha n'ubundi wadukundaga ariko bibe cyane birabyo bitaga ngo umuntu muzima genda ube cyane imana iguhe umugisha ikindi ashima abantu batashye ubukwe safari naraguhamagaye uzi iwacu nabwo ndi murumuna wawe ariko maze gukura ni noneho vayo nkwereka ibyo maze kurema nanjye cyangwa se ibyo maze gushaka ndaguhamagara uzi iwacu nguhamagarira inshuti zanjye kugira ngo nkomberere nshimana muramu wanjye mwese ijye imana iguhe umugisha safari yaraje uhamagara inshuti zawe nawe turafatanya dutwerera safari abantu bagutahiye ubukwe safari abantu bagutwerereye n'ubu nabazanye bagutahiye ubukwe ndenda kukwereka ukuntu ndi umugabo n'ubu n'ubusanzwe nari umugabo sinari umugore ariko noneho naje kuba cyane abantu bamerekeje nimuhaguruke abamereye safari sene muhaguruke abarebe abantu bavuye mu kinyogoga muhaguruke mwabega mwe safari imana iguhe umugisha naraguhamagaye uzi iwacu abantu nabazanye urabareba imana iguhe umugisha hangani inka naguhaye nuraza kwicyura ntabwo ndi bugume ntabwo inka zidataha uze kuza wakira inka yawe yesu abagirire neza mani ishimwe amazina ni mwese igihe amaso y'ubwoko ndi umuhinda ndi uwasa franka ndashima imana yakoze ibi ngibi ndashimiraho imana ku bwa mukazi cyane ndi muri uru rugo ndi muri umwe w'abahungu ba safari na bega uyu nguyu umuhinda wa mbere naje mu bukwe bwa ihangane undi murundi nza safari yamaye inka maze nzana na mushuti wanjye safari arambwira ati ntabwo muri busubireyo ntabwo ari busubireyo udafite inka dukubura ahangaha inka ebyiri safari ndagushima wibara umuhungu wa gatatu nyango ntuye safari nanjye ndagusabiye uyu mugabo nawe araza kwivugaho ntamugusabiye inka yawe ntabwo irageze igihe cyo kwiturwa ariko umbwire nguhera inka kuko nanjye wamereye mushuti wanjye abantu batwereye safari abantu bamerekeje mwibare imana ibahereza umugisha bega barahagurukije ntabwo nongera kuba bahagurutse umuhungu wa kabiri ariko mwibare safari iba hano agusinga wayimpaye abandi bose ko ndeba nta muntu
uramereze nanjye yimira ntarigo ashtanje mukama simwe amazina rwa mujo Steven nyonde warwanyakanga uruganda ndiyo muyombo ndumwiho abishikatwa mwijukura abakimbinje kuzomba sasira ndiyo mutaye naracanga safari cyamuka kun ninkusima kugumya yaka yashaha naga majingo ninkusima kunda munywanu wanjye ugu ukamuhente haza na utari kubi akunsha birente muyombo wacanga akuhente tabwasa Hey, amazina nukusasira kamete hanga simu mnonga ahabuvugenyi wa mukazi umukoro mundi yo mwana nimpana na safari nimpana na kana mwen kana nashabaka kwerente ngo ajikumpere munywano wanje ente nyoni za kugihereza mukigoro wite cyazi nani simwe tasimana imana igeze mbukwe bwa mukazi uyu bare mukazi kutwicaza mu kidara Ndasimira bahungu ndasima safari wore safari ndagusima cyane cyane mwihari gusohoka mukajya hanze mukazaninga ariko kana nkukundira kurinda urarinda amenya wewe no kujya uturindira umu wewe umutekero wato narinwe bagiye nigeze kubyogera aha mu gitondo urambaza ati niki ndakubwira mubwira ibyambaye uhamagara kana uramubwira kana tajya kureva imuherezinga naze kuguherezinga Usman ushimwe Njya mazina ni Kamugisha Kayuko umwana wa Leta Kayuko Njya uru rugo ndarucuwemo n'uyu mugabo umwitango ni best man wanjye kana abanyukanyita best man bavuze hano mubwire Imana iguhe umugisha wanyu iwanyu bibaye kunyura iwanyu ariko ntenda kubanza gukwera bene sinka wowe inka yawe hari uwayiguhaye ubutuku wanze kujya kwicyura muze yihangane nkuhaye inka n'ubukwe bwa mbere njye bwari bwarananiye uhayi mwana ba umugisha naze muzeyi god arahari muzeyi god ni mukuru wanjye mwita muzeyi ni data god imana iguhe umugisha ni wampaye inka nanze uyu munsi imana ibamere umugisha amazina ndabanyeta ka kuri Godfrey Muremezi nasima ruhango wande taha umukomu ni ndetwa mu mukago insima ruhanga munongo wa tereta Insima ruhanga habwa tata kumurekaho akatwikiriza tukarugaho tukareba ne mukagoye ubutatoko akatshereka umukayikuru umugurisa n'umunywano wawe munonga nangwa ntakasimire mukayikuru kambanze nsima abantu abarukorekishane cyo bugenye mutese nakusima amazima ruhanga yiguriye bari kama kuhereza umugisha yabare kima mwe barabashongozi mwe baraba speaker aba bantu nubo bakujwekera ubugenye uko baburungi bwanyu ibintu bikaterera beshito mbaterera ho mungaro nabashaba Yakindi ni insima kanyanyazi yabari haza hari habantu ibintu bakukira kwekwatsa ngo babantu abano kureta mpanga gatare gayito maka no kuba bashomere nari bakaza heru yabare mu kazi bese tumutero mu ngaro bimamwe kana abeshengereza yabare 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 ukashoma what's gahente zirinke wazongera waza heru what's yamka washwerwa hakicweka washwerwa ihangari yawo bito bakongere ngaro mwongere ngaro mu izina rya mukamwita yesu watkoraje munonga watuyihamwe cy'abantu bari kugira ngo yo don't come abantu no bareta abantu batari bihangariye ito habwo kushoma n'umuntu nabasa kushoma kandi aguma mu kayabo kandi ashemeza abazeire kandi ashemeze n'abantu bo n'abamuzeire mwe mu kazi na kusima umukomu na leta mu mukago umugurusi wanje cyaziye no munywano wawe yantweke mtwari 10 ngingina yangira ngo uja kwereze nende cyakasha tunyowe ndiyo murokore umuntu ari kandi satari ho murimo gunta akora kuri capacity ya gunzibira kama bahereza umugisha yabareshe mweka kuru ugaho na gamani ago gakwikirize kujunwa nani mporra nga kama kire kazungu yose amaje Brian Steven amze karangwa Robert mwigire hano aza secretary wetu Auto akoze seri izoba no rengo ne kimuga har ha hatashika abantu batahandikwa konka wano yenda gamba no ikereza ubwo nyenda kubakira mwe no murundugumwe mane shimwe harako network hari na fitari
Imana ishimwe. Amazina nitwa Karangwa Robert. Njyewe ndi umutura w'iki gice nturanye n'uyu muryango. Ndashimira abantu baje kudutahira ubukwe. Ndongera gushimira. Yemwe abana ndabashimira cyane nyine kubana n'abantu. Kuko ubwo nibwo buranga bwiza bw'umuntu muzima ariko ibyo byose ariko ntabwo harubwo ni Imana ntabwo ari we nkawe nkawe rero safari wajya ngusaba inka umaze igihe ugiye usaba inka ikabura ariko kuri uyu munsi iravutse ariko nkwaye akaguru nkwaye inka y'akaguru azayikorerere iyo nka y'akaguru Imana ishimwe. Amazina ni Yosa Mukazungu. Ishimye kubwo umunsi mwiza ndongera gushima n'abana b'abakobwa bahuza imiryango ikavinda imwe abakobwa aho mariye gukura ubona aritegereje yemenya ngo abakobwa bahuza imiryango abakobwa bagira neza bahuza imiryango ikavinda imwe ari nabo babyeyi batubyaye bagira neza cyane kuvuga muri uru rugo ndi ba mwana waba bagabo Enoka na Dani mwigire hano bahungu banje ngira icyo mvuga muri hano moya muza nashatse muri urugo ndetse bamwe baba batanzi abo bana baza n'abanjye safari abo ni bakwe wawe ngira ngo urabazi ababa batabazi bahamagaye kugira ngo mbamenye twaje gutaha ubukwe bwanyu ari n'ubwacu azanye n'abakazana banjye ndetse umwe ari mukobwa wa Rwamunono yashatswe na Dani uyu ni mukwe wanyu yashatse mukobwa wa Rwamunono abamutamuza ariko ni umukwe wanyu wanakoye si umukwe utarakwa ndashimye aha naro y'abantu dere na Rwamashaka cyamani wanyu uriya yango dufite ubumwe hose buhuzwa n'abagore ni murumuna wanjye nawe n'abandi nagumye kubona aha safari utajya kure ndiye nakuguha inka uhaye inka ubukwe twabutashye abo bana bafite abagore babo bazanye nabo Yesu ashimwe wadushoboresheje amakweri menshi ariko waremereye biba ngombwa kugira ngo kuko ariyo nyishaka ha kugira ngo n'abatanzi banyu bambone bamenye igihe washatse mukobwa wa Rwamunono Mane guhereza umugisha amazina nibiraro gasoma umukecuru cyaziya n'abahungu mwese najye mbashimiyeho Imana ku byiza byikorera abandi kugira ngo namwe ibyo yabibakoreye Mbanze nshima abantu bo twazanye kuva muyenje nabasabaga ngo muhagurukeho babarebe na muhungu wanjye arimo safari mumenye yuko twabatahiye ubukwe noneho nje ndabwira wihangane nibutse umunsi wunshirira miliyoni ebyiri ku isi mfite ubukwe nibuka umunsi w'umuyombano nyohereza inka ari hanze nibuka umunsi mwanahiye ubukwe mwese uko mungana uwo munsi niwo unzanye ahangaha ndetse ndanashima
bagenzi banyu ba Rwebikomi n'abarumuna be bose kuko nta kuntu mujya muzi wanjye mutari hamwe mwese. Ndetse nanashima umuryango wa Leta Ngaruye kuko ngira ngo Binwangari niba ari we utanga oda ati muhaguruke twese tujye gutaha ubukwe nango se twitabe biraro kumako yo noshengira. Ndabashima cyane Binwangari Nyabudozi ndabashima Sekyogu ndabashima reka ntware n'uyu mugisha kubashima mu buryo bw'umwihariko kuko iyo ngiye Buremezi yo nagaruka nyingangaruka ni sene n'abasore bavuye Cyengwanzi bakazi wacu bose nuko bamereza inka ndabashimye cyane nanjye niyo maguru nzanye ahangaha nkashyira imbaraga zanjye zose mwaza kubashima no kubahamiriza ngo ntago nzabavaho ibihe byose ahubwo uzaba atabamagaye hangane nguhaye inka Imana ibahereze umugisha. Okay, urakoze kanakire pasta amwe sije Patrika Kamamia John Edinance Garevesa Gwamnono Steven Naskovia uyu ni nyina wabo muze deni nakira aba bahungu